Imana yemerewe kubikoraho. Ibi ngibi ni ibyanjye, amafaranga n'ibindi ntunze ntabwo ari ibya Kristo. Nzajya nsenga, ariko nimara gusenga ibyo ngibyo bizaguma hariya, ntabwo yemerewe kubikoraho. Imana ntabwo inezerwa iyo wayihaye bituzuye. Niyo byaba 98, niyo byaba 99, ubazi imibare n'icyenda, ntabwo Imana inezerwa. Ikinezeza Imana ni iki ngiki. Bivuze ngo njyewe Salomon, nawe ukavuga izina ryawe ukavuga ngo niyemeje kwiha Imana byuzuye nta na kamwe nisigaye. Haleluya, amen. muribuka ko Yesu yaritanze atizigama. Natwe icyo dushakaho ni uko twitanga, tukaza twese nta kuvuga ngo ndimo akaguru kamwe ariko kandi gasigare hanze, ndimo ubu ngubu ariko isaha nagenda. Ntabwo ibyo ngibyo Imana inezerwa. Nta kintu Imana itakora ku muntu wayihaye byuzuye. Ikintu cyose wumva ushaka gusaba Imana, banza uyihe byuzuye, uyibwire mu buzima bwanjye ndabuguhaye, uyibwire ngo ndakwiyeguriye. Hanyuma nta kintu Imana itakora ku mugabo, ku mukobwa, ku mumama, ku muntu uwo ari we wese wayeguriye ubuzima bwe byuzuye. Ntacyo bitwaye Satani kuba warihaye Imana byigice, kuba uririmba ariko akongera akakubona, kuba ukora umurimo w'Imana ariko hari ahandi muhurira, ntacyo bitwaye. Haleluya. Kuba warihaye Imana, kuba ukijijwe igice kimwe, kuba urimo igice kimwe kirimo ikindi kitarimo, Satani ntacyo bimutwaye. Niyo waba urimo gukora umurimo umeze gute tukubona, ariko Satani ntacyo bimutwaye. Ndetse kuba uri mu murimo w'Imana ntacyo bimutwaye. Umuntu wihaye Imana byuzuye mu masengesho ye, mu mirimo ye, Satani imugirira ishyari ndetse ikaramurwanya. Ariko umuntu utayihaye Imana byuzuye, ibintu byose yakora ntacyo bitwaye Satani, ukazi ko nta ngororano azabona muri zo. Ni wowe uhitamo aho ubucuti bwawe n'Imana bugarukira. Haleluya, Yesu ashimye. Amen. Haleluya. Ni wowe uhitamo aho ubucuti bwawe n'Imana bugarukira. Iyo uhisemo yuko Imana muzajya mubana ku cyumweru, ubundi wasubira hanze ukagaruka uri wawe ntacyo bitwaye, nuko muzabana. Iyo uhisemo ukavuga ngo Mana, nubwo nje mu nzu yawe ariko nagira ngo no hanze yayo ukomeze kumbera Imana, ndagira ngo ndi no mu rugo nkomeze kumva impumuro yawe, ndagira ngo ndi no mu rugo nkomeze kumva ineza yawe, ndagira ngo ndi no mu rugo nongere kumva uri muganizi. Haleluya. Ubucuti bwawe nayo burakura bukinjira hejuru, nawe kubitekereza bikakunanira. Ariko iyo uhisemo Imana, ntabwo hari umuntu wavuze ngo ntabwo ifata ku ngufu. Bisobanuye ngo nimba mpisemo ngo njyewe Salomon nzajya mbana n'Imana ku cyumweru, ubundi nsubire mu gisusanye, ntabwo Imana izaguhana ngo umuntu izashaka kubana nawe, ariko ni gukora amahitamo. Haleluya. Nuhitamo uyu munsi ukamubwira ngo ndashaka ko ubana nanjye mu rusengero. Haleluya. Hari ikintu gitangaje, ni uko abantu benshi, reka mvuge benshi, haleluya, haleluya, Yesu ashimwe, nuko agakiza cyangwa reka tuvuge uko umuntu abayeho mu buryo bw'umwuka ntabwo bigerwa n'imyaka amaze mu gakiza. Hari igihe ushobora kuba umaze igihe cyitwa kinini abantu babona, ariko Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo Imana ikibareba ibigora bakiri batoya, bakiri abo kurabizwa amata. Haleluya. Imana ntabwo kuri babona. Bisobanuye ngo ntabwo nshobora kwitwaza imyaka amaze mu itorero mvuge ngo ndakuze. Ntabwo aricyo bisobanuye. Ahubwo gukura bigenwa n'igihe marana n'Imana, bigenwa n'ukuntu niha Yesu, bigenwa n'umwanya marana nawe, bigenwa n'igihe muhereza mu buzima bwanjye. Iyo umuntu akunda ikintu cyangwa umuntu, ikibigaragaza ni umwanya atakaza kuri icyo kintu. Abantu benshi bitwa ko dukunda Imana, abantu benshi bitwa ko bakorera Imana, ariko ugereranyije ukareba inshuro bayitekereza, ukareba inshuro bayikorera, ukareba n'inshuro bayivuga, wasanga ari nkeya ugereranyije n'izo barimo kuvuga ibindi byabo, izo baba barimo kuvuga Satani, ibyo baba barimo gukora imirimo idahesha Imana icyubahiro. Igituma abantu batiha Imana byuzuye ni iki ngiki: ubwoba, kwiyemera no kudasobanukirwa. Hari igihe umuntu atekereza ngo niha Imana, impamvu umuntu agira ubwoba bwo kwiha Imana nuko aba atarayimenya cyangwa se ngo ayizere. Ariko izi saha ndagira ngo mubwire ko Imana yacu ariyo kwizera. Haleluya. Imana yacu ni inyembabazi, Imana yacu igira ubuntu bwinshi. Ntugire ubwoba bwo kuyihereza, ubwenge se ubu niyihereza ngo nkazahomba, ngo cyangwa se nayihereza ngo nkazicuza, ngo cyangwa se nayihereza. Haleluya. Ntabwo Imana yacu ariyo gushidikanywaho, ihora ariyo kwizerwa, kandi ibihe byose ihora ari Imana.
ikindi ni ukwiyemera. Abantu benshi ntabwo tuba dutewe ishema n'umuryango duturukamo. Ndavuga mu muryango mugari w'abizera tubaye. Umuntu akaba mu rusengero ahangaha ariko yagera hanze akagira isoni zuko ari umwana w'Imana. Aleluya. Nyamara ikintu gifite agaciro, nyamara ikintu kidasimburwa, nyamara ikintu kidahinduka nuko kwitwa umwana w'Imana. Aleluya. Ikitunezeza kandi kitugaruramo imbaraga nuko twitwa abana b'Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo njye ndi umukristo. Aleluya. Ngo njye ndi umukristo. Ntabwo yarananiwe kuvuga ko ari pasiteri, ntabwo yarananiwe kuvuga ko ari umushumba, ariko ikintu gihesha amahoro ni ukuba umwana w'Imana. Ikintu gitangaza ni uko abantu benshi bagira ubwiyemezi no kugendera Bibiliya mu ntoki, akaba yumva abantu bari buze kumuseka, akavuga ngo niba ahantu ndi ntabwo nshaka ko abantu bamenya ko ndi umukristo. Bisobanuye ngo uwo muntu aba abayeho yiyumviranye. Ariko icyo Imana ireba, icyo Imana ishaka ni uko aho uri mu kazi, ni uko aho uri nk'umunyeshuri, irashaka ko uyihagararira, irashaka ko uhagarara mu mwanya wayo, irashaka ko abantu bakubona mu ishusho yacu. Ikindi cya nyuma ni ukudasobanukirwa. Ibintu bitatu umuntu atiha Imana: ubwoba, kwiyemera no kudasobanukirwa. Reka turebe ibi bintu bigira kuri bitatu bifite dusenga. Ntabwo ushobora kumva uburyohe bw'agakiza utariha Imana byuzuye. Igihe cyose uzabaho ushaririwe, igihe cyose uzabaho utekereza ko wayobye, igihe cyose uzabaho wicuza, igihe cyose uzabaho uvuga ngo Imana ntibaho, mu gihe cyose utaraha Yesu imfunguzo z'ubuzima bwawe, umubwiye ngo njyewe ndahazi. Iyo Imana ikuyoboye, iyo Yesu akuyoboye, ntabwo ubuzima bwawe bukora impanuka. Aleluya. Aleluya. Iyo Yesu akuyoboye, ntabwo ubuzima bwawe bukora iki? Kubera yuko niwe ubasha kumenya. Dore impamvu idahinduka yo kwiha Imana ni uko ibasha kumenya ibizabejo, ni uko ibasha kumenya ibizabejo bundi, ni uko ibasha kumenya ejo hazaza hawe,